Reka tubasuze kandi tubahe ikaze nshuti bakunzi bacu ni ku Ibendera TV nitwa na Kretin Hirishwa. Amakuru tubafitiye rero uyu munsi agiye kugaruka ku Mudepite wavuzweho gusinda bikabije, akaba yamaze kumenyekana ndetse n'ibaruwa yatanze yo kwegura mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite mu Rwanda ikaba yamaze kujya ahagaragara. Uyu yitwa Depite Gamariheri Mbonimana. Uyu aherutse kuvugwaho na Perezida Kagame ko yafashwe atwaye imodoka yasinze. Uyu rero yamaze kwegura akaba yari umudepite ukomoka mu ishyaka rya PL rikuriwe na Mukabarisa Donatire ukuriye abadepite mu nteko ishinga amategeko. Ku wa gatanu tariki ya 11 Ugushyingo muri uyu mwaka w'2022 nibwo Depite Mbonimana yafashwe atwaye imodoka yasinze. Bukeye bwaho Perezida Kagame yatangarije abari bitabiriye ihuriro rya Unity Club Intwara Rumuri ko uyu umudepite yafashwe inshuro nyinshi yasinze, ariko kubera ubudahangarwa akaba atarigeze akurikirano. Kuri uyu wa mbere nibwo Vice Perezida w'umutwe w'abadepite Sheikh Musa Faziri Harerimana yemeje ko bakiriye ubwegure bw'uyu mudepite, akaba yamaze kwemeza ko uyu mudepite Gamariheri Mbonimana yeguye ndetse ibaruwa yeguraye bakaba bamaze kuyishyikira. Bivugwa ko uyu mudepite yanditse iyi baruwa yegura ku budepite ku mpamvu ze bwite. Ibaruwa ikaba yatanzwe uyu munsi kuwa mbere. Itegeko ngenga rigena imikorere y'umutwe w'abadepite riteganya ko umudepite ahabwa ikarita y'ubudahangarwa yerekwa inzego zitandukanye igihe bibaye ngombwa, ikaba ari nayo yarukuye uyu mudepite ubwo yafatwaga yasinze. Mu ibaruwa ye yegura yagize ati: impamvu kwegura ku mwanya w'ubudepite. Maze gusoma, kumva no gusobanukirwa ku byo amategeko ateganya, mbihuje n'umutima wanjye nshingiye cyane ku biteganywa mu ngingo ya 8 y'itegeko ngenga nimero 006 agakwego 2018 cyo kuwa 8 z'ukwezi kwa 9 umwaka w'2018 rigena imikorere y'umutwe w'abadepite ivuga uko bigenda iyo umwe mu bagize inteko ishinga amategeko yifuza kwegura ku mirimo ye. Mbandikiye mbagezaho ubwegure bwanjye ku mwanya wavuzwe haruguru kubera impamvu zanjye bwite. Depite Gamariheri yasoje ashimira abadepite bagenzi be n'umukuru w'igihugu. Uyu akaba yeguye nyuma yo kugarukwaho na Perezida Kagame wamunenze avuga ku businzi bwe bukabije. Reka noneho twumve icyo Perezida Kagame aha yavuze. Ejo noze musoma reports za buri munsi zose za police za hano mu mujyi n'ahandi. Hari report naraye nsomye ariko aba police nabo nari mbamereye nabi. Bakoze report y'umuntu bafashe ni member wa parliament yacu bafashe yanyoye bampimye igipimo cyari kigiye guturika kubera rukohora yanyoye. Hanyuma baza no gusanga muri record zabo ibyo bibaye ngo nk'inshuro bamufashe nk'inshuro eshanu ubwo rwari rwa gatandatu. Ibi ngibi babona imodoka mu nzira igende kubita hirya kubita hino, amahirwe agira ngira ngo ntabwo arica umuntu ariko niyo maherezo either azica cyangwa azica umuntu wundi. So
hanyuma nta kibazo nagize abapolisi ubwo muri izo report barabitanga gusa kanaka baramuvuga amazina sinirwa musubiramo ubwo muzabimenya ngo bavuga uko bamufashe bamubipimo birenze bihejuru y'ibisanzwe banza atari yazinyoye gusa yari yaguyemo hanyuma baravuga ngo ariko ngo members ba parliament ngo bafite immunity ngo ubwo bamuresa aragendaga mbibonye mpamagara chief wa police ari hano mbese muba mutumira murabatumira aha ndamutelefona we chief wa police umuntu ufite immunity ufatwa inshuro eshanu esheshatu umunsi se yishe umuntu nubwo ni immunity ubu azica umuntu azagonga umuntu amwice bibe immunity namwe ntimugomba kuba hari ukuntu mwakoze interpretation ya immunity nabi Chief of Justice, I mean Minister of Justice, immunity bivuze iki? Nta budahangarwa? Niyo wasinze ntuhangarwa? Niyo waba wishe umuntu wasinze ntuhangarwa? Urahangarwa nawe. Dufashe numve. Koko je from a logical point of view niho nabarije ikibazo nabaje we bafite ubudahangarwa okay bivuze iki bivahe bigarukira he so tusobanurire immunity bivuze iki koko je hari ibyo nagerageje kumubwira ndagira ngo numve ko ari byo amubwiye nti cyambere je ndu umupolisi nkoresheje amategeko ariko nkakoresha na logic niba afite ubudahangarwa icyo bivuze ntabwo umufata ngo umushyire muri prison muri icyo gihe ariko nicyambere niba bibaye inshuro eshanu esheshatu nabanza nkamwambura license right ndakubwira ibyo ntabwo ndi umunyamategeko iyo nakoresheje some sense some logic rwose nkamuvanaho ko ndabanza mbwire abayoboye parliament mbwire ngo uyu muntu record ye iraza gutera ibibazo iraza kwica abantu icya kabiri muri traffic regulations na kuvanaho license ntarebye uriwe kuko you are not fit to drive right icya gatatu nabwira parliament nabwira mu pronouncing kuri uyu muntu nibyo akora ntabwo twakwemera ko yaba a danger to society kuri ubu buryo so nasanze rero byose ntacyo bakoze bo baritaragenda ndabwira sasaba mwebwe nimwe muri buje mu mwanya we ni mutareba neza tubwire udahangarwa nkubwo babu exercising abate your excellency sinzi icyo nakongera uko wabisobanuye nkuko amategeko niyo interpretation nongeho fine mucha fine penalty ubanza hari amafaranga Yes. Afite na immunity y'amafaranga kutishyura? Oya. Aha, so nagira ngo ramenye aho ubwo budahangarwa guhera naho bugarukira. Yes, iyo umuciye fine akabyanga ubwo bigomba kujya muri court ubwo ngubwo akajya kubiburanira ubwo ngubwo nicyo biba bisobanuye. Oh, by the way, hari ni byinshi byaraye bibaye
nuko nyine amategeko aradufasha tukitonda babanje kumubaza n'uwo ari we yanga kubabwira pe abaye intambara yanga kubabwira mbaza polisi none se icyo gihe nta immunity afite kuko ntabwo ndamenye uwo ari we icyo gihe nakuzirika rwose nkagushyira yes hanyuma wamara kugeramo wamara gusinduka ukibwira ugomba kumbwira uwo uri we okay oh I'm sorry sir So enforcement nayo irimo confusion niba utambwiye uri we ndagupfa gasoni kikize actually niyo naba nkuzi ariko wanze kunyibwira I would pretend ko ntakuzi eh nkabanza nka nagiraho nkugeze ukabanza ukumva cyangwa zikabanza zikagushiramo so ubwo in my policing world yagenda gute your excellency wabisobanuye ubanza ugakiza iyo denje y'umuntu wanyoye akarenza urugero ko nagwa mwemera ko akomeza kubera ngo afite ubudangarwa ukanamubwira politely akava mu modoka kugira ngo adakomeza ataza guteza ibindi bibazo nk'ibyo mwavuze byo kwica abantu hanyuma biba byarabaye kenshi byari byose ari process yo kumuvana ubwo budangarwa ukayikurikiza iyo parliament byanze ubwo nayo bifite ibibazo niyo umuntu amaze gufatwa gatanu bakaba bumva batamuvana ubudangarwa kugira ngo akurikiranwe mu nkiko so uko wari wabikemuye ariko amategeko abikora yes police chief ngo namubwiye ubwo ikibazo kindi rero ni iki cyanyu ubwo police yananiwe gukora ibyo yakwiye gukora ubwo bagiye gukora ibyo nababwiye by the way niyo byaba atari byo nakoresheje gusa baragenda bakora ibyo bya bibiri byo bya bitari byo barane bati ni president wadutumye kandi bakwiye kuba bakora akazi kabo nka bakwiye kuba banakumva bazi icyo bakora icyo ibi bikaba bivugwa ko ari nabyo bishobora kuba byahereweho kugira ngo uyu mudepite yegure nyuma y'ibariko uyu depite wamaze kwegura mu nteko ishinga amategeko mu mutwe w'abadepite mu Rwanda reka tubanyuriremo amwe mu mateka ye uyu depite Mbonimana weguye yavutse ku wa 15 kwakira mu mwaka w'1980 afite impamyabumenyi y'ikirenga PhD mu bijyanye n'imicungire y'uburezi abarezwa mu ishyaka rya peri ni kuri we na honorable Mukabarisa Donatire ari nawe presidente w'inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite kugeza ubu ngubu depite Kamarieri yabaye umudepite muri Nzeri mu mwaka w'2018 mbere yaho gato akaba yarabaye umwarimu mukuru n'umushakashatsi muri kaminuza ya Kigali icyo gihe yitwaga Akiye hagati ya 2015 na 2018 uyu mudepite yabaye umwarimu mukuru n'umushakashatsi mu ishuri ry'uburezi muri kaminuza ya Mount Kenya yigeze kandi kuba umukuru w'ishami ry'uburezi muri kaminuza ya Mahatma Gandhi mu Rwanda akaba rero kugeza uyu munsi yamaze kwegura nyuma y'ubu bwegure bwe ntabwo hatangajwe neza ibigiye gukurikiraho birebana no kuba yakwamburwa uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga cyangwa se niba yakurikiranwa n'amategeko akaba yanafungwa gusa ibizakurikiraho kuri iyi nkuru tuzakomeza kugenda tubibagezaho umunsi ku munsi reka rero tube duhagarikiye aha iby'iyi nkuru bashimire cyane kubana natwe umunsi ku munsi n'uburyo mukomeza kugenda muduha ibitekerezo ku Ibendera TV nitwa na Kretin Hirishwa ndabashimiye mugira amahoro n'amahirwe.